ntukavuge ibyo uteganya gukora. Shyira abantu mu gihirahiro ntibamenye ibyawe, bityo bahere mu gihirahiro. Bahore batazi iby'imigambi yawe, ntibamenye imigambi yawe uko iteye, icyo uteganya, icyo upanga gukora. Ubashyire mu gihirahiro ntibabashe kumenya icyishe inyuma y'ibikorwa byawe. Komeza ubaheze mu gihirahiro ku buryo batazamenya icyerekezo cyawe. Komeza uberekeze mu nzira batekereza kunyuramo, kandi ahubwo iyo nzira udatekereza no kuzayinyuramo. Bashyire mu gihu cy'umwijima ku buryo bazajya kumenya ibyo bibatinze. Ibi byose nabisomye mu gitabo cya Bwana Robert Greene yanditse. Mu muzingo w'igitabo yanditse 48 Laws of Power. Amategeko 48 yatuma uba umunyembaraga. Ngo wayikaze muri kino kiganiro. Kwibutsa ko iyi ni byo 5 TV, nge nitwa Tom. Ndagira ngo kuri kino kiganiro cyose inde kirangira. Kandi nimba ari ubwa mbere tubonye, kora subscribe. Hanyuma ino video irayikinge unayisharinge inshuti zawe. Mwese muhawe ikaze. Hari amategeko 48 wagenda ushaka umunyembaraga. Ufite igitinyiro kandi ufite imbaraga zikomeye. Aho uzaba utsindiye amashyi y'abantu, utsindiye igitinyiro kandi ufite imbaraga ziri hejuru cyane. Udahoza amaso na buri wese ubishaka, ndetse n'ubikoze ukabimubaza udakeneye guhangana nawe. Itegeko rya mbere bavuga bati ntugashyire ibyawe byose hanze ngo wishyire hanze wigaragaze. Bireka abantu babona ko bakurenze bagume biyumva gutyo. Usujye ubereka ko bari hejuru kandi ubasingiza, ariko ntukibagirwe impano yawe izatuma utangira gukora ibitandukanye n'ibyo bagutekerezaho. Ugomba gutsinda ubwoba no kumva udatuje. Reka ubushobozi wifitemo burenga ubwoba kure. Ubwo nibwo uzaba ugeze ku mbaraga zawe nyakuri. Itegeko rya kabiri, ntukagire icyizere kirenze inshuti zawe, ahubwo iga no kubana n'abanzi bawe. Jya witondera abo wita inshuti zawe, kuko nibo byorohera kukugambanira. Bono baguhindukira nk'uburozi bukwica mu kanya gato, kuko abo babakozeho byinshi, bazaye intege nke zawe ziri, bituma rero bahera bakugirira nabi. Rero jya utinya inshuti zawe kurenza uko utinya abanzi bawe. Ahubwo niba uzi ko nta n'abanzi ufite, gerageza ubimenye niba nta banzi ufite. Nusanga batanahari, ahubwo gerageza uburyo ki unabarema. Itegeko rya gatatu, ntukavuge ibyo uteganya gukora. Shyira abantu mu gihirahiro ntibamenye ibyawe, bityo bahere mu gihirahiro. Bahore batazi iby'imigambi yawe, ntibamenye imigambi yawe uko iteye, icyo uteganya, icyo upanga gukora. Ubashyire mu gihirahiro ntibabashe kumenya icyishe inyuma y'ibikorwa byawe. Komeza ubaheze mu gihirahiro ku buryo batazamenya icyerekezo cyawe. Komeza uberekeze mu nzira batekereza kunyuramo, kandi ahubwo iyo nzira udatekereza no kuzayinyuramo. Bashyire mu gihu cy'umwijima ku buryo bazajya kumenya ibyo bibatinze. Itegeko rya kane, vuga make kurenza akenewe. Ugerageje kwemeza abantu ukoresha amagambo, ukomeza kuvuga menshi, umutabasha kwigenzura niyo waba uvuga ibintu byiza, ushobora kugira aho byumvikana nabi. Niyo mpamvu ugomba kuvuga make ashoboka, amagambo make akenewe akurura abantu, abongerera imbaraga. Ukomeza kuvuga amagambo menshi, ushobora no kwisanga wavuze ibintu bitari ku murongo. Itegeko rya gatanu, iyubahe kandi urinde ubuzima bwawe. Icyubahiro niryo fatiro ryiza ryo kwiyubaha, kandi naho habonekamo intsinzi. Hari igihe ushobora kuzumva watakaje agaciro, aho uzatakwa n'abantu baturutse mu mpande zombi. Ishakemo imbaraga ku buryo utsinda. Ugomba kandi kuba witeguye gutsinda ibitero bikomeye cyane. Ihora witeguye uko byakubaho, kandi ihora witeguye gutsinda abanzi. Ubyikoreye wowe ubwawe. Jya wita ku kintu icyo ari cyo cyose, utitaye icyo byagusaba. Abantu benshi usanga bita ku bigaragara inyuma, ariko ntabwo bajya bita ku bigaragara imbere. Ntuzibure wowe ubwawe, ugomba kwita uhora wita ku bintu byose. Ibi nubikora uzagera ku ntego zawe wifuza. Itegeko rya karindwi, shaka abandi bagukorera akazi, ndetse unakoresha amafaranga y'abandi. Koresha ubuhanga n'ubwenge mu kazi kawe, atari ukugufasha gusa, ahubwo ari ukugira ngo ubashe kwizigamira imbaraga n'ubwenge bwawe. Ibyo bizaguha imbaraga mu mpera, ndetse n'abo bagufashije bazibagirana burundu. Ntukikorere icyo n'abandi bagukorera. Itegeko rya 8, kuma abantu baza aho uri, ndetse nimba bishoboka ubakoresha. Ko iyo ukomeje gutuma abantu baza aho uri, bakora ibyo ushaka, biba bisobanuye ko ari bo bayoboye kandi bagakora ibyo ushaka mu bushake bwawe. Kandi uko bazabasize ibyabo bagakora ibyawe, komeza ubajijishe muri uwo mukino. Rero ufite ikarita mu ntoki zawe, bivuze ko abo bose baba ari abagaragu uyoboye. Itegeko rya 9, intsinzi yawe igomba kuva mu bikorwa byawe, atari mu magambo uvuga. Ushobora kwibwira ko kujya impaka n'abantu ari byo bishobora gutuma utsinda. Gusa ikigaragara cyo uzamenye yuko abantu iyo bemeje uciye mu magambo, ibyo ntabwo biramba. Gusa ibikorwa ukora byo bihora mu mitwe y'abantu benshi. Ukabikora ntacyo uvuze, bereke utibugira icyo usobanura. Itegeko rya 10, irinde kubaho nta byishimo, cyangwa se wumva yuko nta mahirwe ugira. Kubera ko amarangamutima yica nk'izindi ndwara zose. Ikishushanya nk'umuntu wabaye cyangwa ngo wirebere mu ndorerwamo y'agahinda. Kuko nukomeza gutyo, ibi ni nabyo bizakubaho. Ariko nuba wishimye, uzibona nk'umunyamugisha, kuko nawe uzaza ugusanga.
Itegeko rya 11. Tuma abantu babona yuko uri amizero yabo. Abategetsi bamwe na bamwe igituma rubanda runaka ari bo mizero yabo. Kugira ngo ukomeze kwigenga neza, shakisha uburyo abantu bahora bagukeneye cyane. Uko ukomeza kumva ko bagukeneye, ni nako ukomeza kugira ubwo bwigenge. Uko ukomeza kumva ko bagukeneye ngo bagire ibyishimo n'umunezero, kumva ko ntabwo bufite. Ukabigisha ibintu byose batazagira ibyo bikorera utari kumwe. Itegeko rya 12. Gira ubunyangamugayo n'ubuntu kugira ngo uce intege abashaka kuguhohotera. Nutuma abantu bakwizera kandi bakakubona nk'inyangamugayo, bizatwikira amakosa yose wakoze. Kugira umutima utuje kandi ukagira ubunyangamugayo nibyo bizatuma ugaragirwa n'abizerwa. Igihe cyose uzagaragara nk'umwizerwa ukomeye kandi bizatuma ubayobora aho ushaka hose. Itegeko rya 13. Nimba ari ugusabye ubufasha, mu bufasha umushyigikire mu nyungu ze, kandi ntuzabigire ko nyuma bazagusingiza cyangwa bazagushimira. Niba ushatse kugira uwo ubufasha, ntukibagirwe kumwibutsa ahahise hawe n'ibikorwa byawe ndetse n'ibyo umukorera n'ubufasha bwawe umuha ndetse n'ibindi wagiye umukorera, kuko ibyo bizatuma atibagirwa ibyo wamukoreye cyangwa ubucuti mufitanye. Itegeko rya 14. Baho wigira nk'inshuti ariko ukore nk'intasi. Ugomba gukoresha ku buryo ki uzakora ku buryo ugera ku makuru azagufasha. Komeza ube maso kandi nawe ubwawe wibereho nk'intasi mu buryo bwo gusabana n'abantu. Jya wita ku bibazo bitandukanye ku buryo kugira ngo uzabashe gusabana n'abantu muri kumwe. Unamenya intege nke zabo ndetse n'icyo bagutekerezaho. Nta mahirwe namwe ushobora kugeraho udakoresheje ubutasi. Itegeko rya 15. Ca intege abanzi bawe bose. Igihe cyose uzatera ubwoba abanzi bawe, nicyo gihe uzatsinda abanzi bawe. Mbere na mbere banza gukuremo ubwoba. Niyo nzira ya mbere iganisha mu gutsinda. Gusa nyuma yaho bazashaka kwihorera. Icyo usabwa ni ugomba guhora witeguye kubatsinda. Ikindi atari ukubatsinda ku buryo bugaragara gusa, ahubwo ndetse no mu marangamutima yabo. Itegeko rya 16. Niburishe kugira ngo uzamure ikigero abantu bagushakaho. Kuri guzenguruka cyane bituma utakaza agaciro, kubera ko uko abantu bahora bakubona nibwo bakomeza kuguca amaso. Niba ari naho ugaragariye mu itsinda runaka, nujya kuhava ntukabateguze. Ni ukuvuga ngo ntibakamye igihe wahagere ndetse ntibakamye n'igihe uhaviriye. Ibyo bizajya bituma bakuvugaho ndetse banakwibazeho. Nubwo ubona bakwishimiye, ariko ugomba kwiga igihe cyiza cyo kugenda. Ihesha agaciro binyuze mu kwiburisha. Itegeko rya 17. Hoza abantu mu gihirahiro ku buryo batamenya gahunda zawe. Igihe cy'ibiba n'isarura ntabwo bazabica iryera. Ubundi abantu usanga bifuza kumenya ibyo urimo ukora, kugira ngo bamenye buri ntambwe yose uteye. Abantu benshi usanga bashaka kumenya ibikorwa by'abandi bantu, ibyo bakora, ibyo babaho, imigambi yabo, porogaramu zabo, gahunda zabo. Abantu rero babashije kumenya ibyo ukora cyangwa se kuvumbura ibyo ugamije gukora, bituma babona aho bahera kugira ngo baguce intege. Niba baramuka babimenye, shaka undi muvuno, ubundi ubeho ntawe ubasha kumenya ibyawe. Guhozaho kwawe ndetse no kutabasha kumenya gahunda zawe bizatuma bahora mu gihirahiro, kandi nawe bizatuma utera intambwe. Itegeko rya 18. Ntukabaha wenyine, kuko kwigunga birica. Isi ni mbi kandi yuzuye abanzi bari hirya no hino. Icyakora buri wese aba agomba kwirinda ku giti cye. Kujya ahantu hawe wenyine cyangwa se gushaka abakurinda, biba bigaragaza ko ufite ubwirinzi buhagije, ariko kwigunga byo bikica kurushaho. Icyiza ni uko kwigunga utabikora. Shakisha inshuti nubwo hazamo abanzi, gusa ugomba kuba maso, kubera ko kuba mu bantu biruta kwigunga. Itegeko rya 19. Umenya abo muri kumwe kandi ntukagirane imishyikirano n'abantu babi. Ku isi hari abantu benshi kandi bafite imyumvire itandukanye, gusa ntukizere ko bose ari uko bakira gahunda zawe mu buryo buhamye. Hari aho usanga bashaka kwihimuraho, abo ni ibirura byambaye impu z'intama. Utamo neza rero witonze, umenye abo muri kumwe kandi ntuzigire wihuza n'abantu babi. Itegeko rya 20. Ntukagire uruhande ubogamiraho mu mpaka. Mu mpaka ntukagire uruhande ubogamiraho, ba wowe ubwawe. Uko ukomeza kutabogama ni nako ukomeza kwigira kuri ba bantu, ahubwo usanga ba bantu nibo bayoboye, mbese nyine ukabahanganisha uko ubishaka, ubundi bo bahora bagutegereje ibisubizo byo kubakiza. Itegeko rya 21. Igire nkaho ntacyo uzi, ushaka kugera kuri byinshi.
buriya nta muntu w'ikigoryi uwibwira ko arenze abandi. Ni uko wereka umuntu muri kumwe ukibwira ko urenze cyane kandi mu by'ukuri utarenze, ikindi kandi atanakurenzeho. Namara kwiyumva gutyo ntabwo azamenya ko ari gahunda zikomeye wifitiye ushaka kugeraho. Itegeko rya 22 iga guca bugufi kandi intege nke zawe. Niba uzi ko uri umunyantege nke wirwanira icyubahiro, iga kumanika amaboko cyangwa se guca bugufi. Ibi bizatuma biguha umwanya wo gutsinda kandi n'umwanya wo kwisuganya. Bizatuma uca intege abanzi bawe cyangwa se uwo mwari muhanganye. Aho kugira ngo gutsinde burundu we manika amaboko mbere, kubera ko kumanika amaboko buriya ni ikindi gikoresho cy'imbaraga, agaciro imbaraga zawe. Ibyo ni itegeko rya 23. Imbaraga n'ubushobozi bwawe bwose ufite bituma bigera ku mbaraga zikomeye. Imbaraga nyinshi zituma ugera ku musaruro. Itegeko rya 24 iri kwereka yuko ugomba kumenya amategeko neza kugira ngo ugere kure, cyangwa se n'ahariho hose. Niko ugomba kumenya amategeko ndetse ukamenya no kuyakoresha. Iki gihe bizatuma uzamuka mu byo ukora kandi ukoresha ububasha ufite, kubera ko uzaba uzi amategeko. Kwiga no kumenya amategeko bizatuma imbogamizi zose zakora inzitizi zivaho. Itegeko rya 25 hindura uwo uri we, wikomeza kuba nk'uko abantu bakumenyereye. Gira impinduka, ushaka indi shusho nshyashya abantu batari bakumenyereye. Ibi ngibi bizatuma urambira mu bantu, uba umuyobozi w'ishusho ushaka kwereka mu bantu kurenza uko bakuvuga uko bashaka. Imbaraga zawe ukoresha nizo zizatuma ubona ibyiza mu buzima bwawe. Itegeko rya 26 bihora uri umwere. Ugomba kuba mu bantu nta bibi kurangwaho. Intoki zawe zigomba guhora ari izera. Ibyo ngibyo bizatuma ukoresha abantu mu nyungu zawe bwite, kuko baba bakwizeye ko nta kibi kikurangwaho. Itegeko rya 27 tuma abantu bakwizereramo kandi utume bagukurikira. Abantu bifuza kwizera ikintu runaka, baha impamvu rero ituma bagukurikira, bizera ko bazakubonamo ibisubizo bifuza. Amagambo yuzuyemo kubasezeranya ibintu bitandukanye, gusa byose ubikora n'ubwenge n'ibitekerezo bizima. Gira abantu bakugaragiye kandi bakwitangira buri gihe icyo cyo cyose. Uko bakomeza kukugaragira kandi ari benshi bizatuma biguha imbaraga zidasanzwe. Itegeko rya 28 shyira udushya mu byo ukora. Niba ushaka kujya mu bintu ariko ukaba utabizi neza, ukiza wabihagarika, kuko nukomeza gushidikanya bizatuma wica ibyo ugiye gukora. Kutizera ibyo ukora ni bibi cyane. Ikiza nuko ibyo wajyamo byo waba ufitemo udushya, ku buryo amakosa uzakora azaba make cyangwa se uzahita uyakosora, kuko buriya nta n'umwe ukunda ibintu bidahinduka. Rero gerageza uko ushoboye kose uhindagura ibintu ariko ugenda ushyiramo n'udushya. Itegeko rya 30 ugomba guteganya ibyo uzakora kugeza birangiye, kuko umusozo w'ibyo ukora ni ingenzi. Rero tegura neza ibyo ukora kandi unateganye imbogamizi uzahura nazo cyangwa se n'inyungu uzakura mu byo ukora. Rero nutegura ibyo ukora kugera ku musozo, imbogamizi uzahura nazo zose uzagerageza guhangana nazo, kubera yuko waziteguye imbere zitarakugeraho. Kandi ikindi bizakomeye no gufasha igihe uzahagararira. Ibyo rero bizakugeza kure kandi bizagufasha kugera ku ntego yawe. Itegeko rya 31 ibyo ukora bigomba kugaragara nk'ibisanzwe. Imbaraga ukoresha ndetse n'ubwenge ukoresha uba ugomba kubigira ibanga. Ibyo ukora bigaragara nk'aho nta mbaraga washyizemo. Abantu utuma abantu bamenya imbaraga washyize mu kazi kawe, cyangwa se ngo werekane amayeri ukoresha. Ibyo bimenyekanye n'abantu bahera baguca intege. Itegeko rya 32 genzura amahitamo yawe, uhe abandi bagenzura ibyo bifuza kandi mu nyungu zawe. Uburyo bwiza abantu bakunda ni ukubona bahawe uburenganzira bwiza bwo kwihitiramo, kuko bashobora kwibwira ko bari mu murongo muzima kandi ibyahe byo kajya. Amahirwe abantu baze mu buzima bwawe ubashyire mu gihirahiro, bazisange batabasha kukwikura, kubera ko bashyize mu gihirahiro cy'ubuzima bwawe bwose. Itegeko rya 33 bimenye icyo abantu batekereza hanyuma ube ari cyo babwira. Icyo gihe ukuri kwirengagiza cyangwa se mu gihe abantu barakaye bafite umunabi. Ibitekerezo by'ukuri biba bitandukanye n'ukuri kuri mu buzima bwa buri muntu, kandi ikibabaje nuko abantu baba badashaka kukumva. Buriya ukuri ntabwo gushimisha abantu, niyo ko bakurimo ibitekerezo byiza. Rero jya umenya icyo abantu bakeneye kumva kandi nawe aba ari cyo uheraho babwira. Ibyo rero bizatuma abantu bakumva kandi bazagukurikira. Ukuri kuje mu gihe gikenewe nk'iriba mu butayu, kubera ko abantu bose barizenguka kandi bashaka amazi yaryo. Ikindi kintu abantu batajya birengagiza, buriya mu buzima nta muntu wazize kubeshya, ariko abazira ukuri abo ni benshi. Niba ushaka kubyumva neza uzasoma inkuru y'abahanga. Itegeko rya 34 iga kumenya ibishobora guca intege abo muri kumwe. Buriya buri muntu wese afite igishobora kumuca intege, aba afite ahantu hari icyuho. Icyo cyuho afite rero nta mutekano kimwa, kuko gituma adashyira ibintu ku murongo.
bityo amarangamutima yawe arajagaraye. Gusa kenshi ukunze gusanga ari ibanga rye bwite, ariko iyo uvumbuye iryo banga wowe uryitwaza nk'intwaro yawe kandi ukayibyaza umusaruro. Itegeko rya 35, ubaka ubwami. Itware nk'umwami niba ushaka ko bagufata nk'umwami. Uko wigaragariza abantu nibyo bizagena uko bazagufata. Nutiyo kwitwara nabi bizatuma abantu batakubaha. Umwami ariyubaha cyane kandi bituma n'abandi bamwubaha. Itegeko rya 36, igakubahiriza igihe. Guhora usigana n'igihe bituma wibura wowe ubwawe. Gihora utuje kubera ko ibyo ukora ubikorera ku gihe, kandi umere nk'aho ibyo urimo ari wowe byagenewe. Mu byo ukora gerageza wubahiriza igihe, bizakugeza ku mbaraga wifuza. Kandi nubona ko igihe cyagusize va ku bintu. Itegeko rya 37, ibyo udafite ntubifite nyine. Rero igakuta byitaho kuko niyo nzira nziza. Kugira ngo rero wihunze bimwe mu bibazo nakita yuko biciriritse, reka kwirirwa ureba ibyo abandi bafite, ukomeza kubiha umwanya ni nako uhimbaraga abanzi. Inzira nziza nuko wabyihorera. Kuba hari ikintu ushaka kandi utagifitiye ubushobozi, kireke kitakomeza kugutera igihe. Itegeko rya 38, nyirememo ukora ibintu bitangaje, kuko burya abantu batangazwa n'ibyo ukora kurenza ibyo uvuga. Ibyo ukora byose ugomba guceceka, ubundi ibyo wakoze bikivugira. Ibyo byose ukora nibyo bikurura amarangamutima ya buri wese ugunyuze iruhande. Aho bishoboka ukoresha ibimenyetso kurusha ukoresha amagambo. Mu gihe ubigenze gutya nta muntu umwe uzamenya ibyo ukora, ahubwo ibikorwa byawe nibyo bizajya byigaragaza. Itegeko rya 39, iyumvemo yuko urenza abandi, ariko witware nkabo. Nuramuka werekana ko uri hejuru y'abandi, utandukanye nabo, ukitwara bitandukanye nabo, abantu bizaboneka yuko abantu basuzugura, ntabwo bazishimira kubaho uri. Rero ni byiza gusangira n'abandi ibitekerezo, kandi ikindi ukisanisha nabo, ndetse ubereka yuko muri kumwe. Unabereka ko muri kumwe, kandi abenshi bazishimira umwihariko wawe ndetse no kubana nawe. Itegeko rya 40, guma ku kiyaga kugeza igihe uzabonera amafi. Icyo bashaka kuvuga aha, ugomba guhorana umutuzo kandi ugahorana intego zitandukanye. Ni ukuvuga ngo icyo wiyemeje kugeraho ujye ukigeraho. Ikindi kandi ujye wirinda uburakari, kuko ugize uburakari butakaza icyo wari wiyemeje. Ahubwo nimba bishoboka jya urakaza abanzi bawe, kuko abanzi nibarakara uzabyaza amahirwe uwo musaruro. Wowe jya wirinda uburakari ubundi ukore cyane. Ikindi ntukemere kurya ibiryo by'ubuntu cyangwa se ngo wakire ikintu umuntu aguhereye ubuntu, kuko wibuke yuko buri kintu cyose gifite igiciro. Ntukemere impano zose z'ubuntu, ahubwo ujye ukoresha amayeri uha abandi ibyo kurya, ndetse n'impano z'ubuntu ugamije kubiyegereza. Ibyo byose bizajya bituma ugira imbaraga kandi bazajya bakubaha, kandi banumvire ibyo babwiye. Itegeko rya 41, irinde kugera ikirenge cyawe mu rukweto rw'umuntu kurusha ikirenge. Irinde kwigereranya n'umuntu uzi yuko akurenze, ahubwo ushyiremo gukora ibirenze ibye. Ushobora kuba ufite umuntu ukomeye ufatiraho urugero, cyangwa se akaba ari umubyeyi wawe. Guharanira gukora ibirenze ibyo yakoze, aho gushyiraho intego zingana nk'izo yagize. Ugomba gutandukana cyane nawe kugira ngo ugere kuri byinshi birenze ibyo yagezeho. Rero ugomba kugira ibikuranga bigutandukanya n'abandi. Ujye irinda inzira zawe kandi wirinde ko wasubira inyuma, kandi uharanire kwerekana yuko ukomeye. Itegeko rya 42, kubita umwungeri intama zizatatana. Kubera ko mu itsinda ry'abantu runaka haba harimo umwe ukomeye. Iyo umutsinze abandi basigaye bose bahinduka impembe, icyo gihe nibo bahita bakurikira. Ntugatekereze ko hari ikindi cyatuma batandukana cyangwa bacika intege. Wowe banza wigarurire umuyobozi wabo, abandi bazaza bagukurikiye. Itegeko rya 43, shaka uburyo wigarurira amarangamutima y'abandi. Kwigarurira amarangamutima y'abandi bituma ubashyira mu maboko yawe. Koresha amarangamutima yawe n'intege nke zawe, bityo bizatuma babikora babishaka nk'abikorera. Rero ubaka icyo kiraro, kubera ko umunsi umwe uzagikenera. Kubera ko ugomba kuzirikana yuko isaha ku isaha bashobora kuba baguhinduka bakubera abanzi. Icyo gihe rero uzagobokwa n'ibyo bagukoreye. Itegeko rya 44, isanishe n'abanzi bawe kugira ngo ubone uko batsinda. Bigaragare nk'aho muri kumwe, bigaragare nk'aho muri kumva ibintu kimwe. Koresha iturufu bigamije kubagenzura. Iyo wisanishije nabo bakwiyumvamo ndetse bagakwereka byose, ariko wowe ugamije kubagenzura. Niba hari ibikorwa bakora nawe ukorane nabo, ariko ubikora ugamije kuzareba uko batsinda, kubera ko uzaba wamaze kumenya ingamba zabo zose. Itegeko rya 45, kugira impinduka ni byiza, ariko ntuzagire impinduka nyinshi mu gihe kimwe. Ubundi umunsi ku wundi umuntu agomba kugira impinduka, haba amarangamutima, mu myitwarire n'ibindi. Iyo bibaye byinshi bigaragara nk'uburwayi bwo mu mutwe. Niba rero hari umwanya ugiyemo ukomeye, uhita ushaka guhindura ibintu byose icyarimwe, itonde ubikore gahoro gahoro. Itonde ubikore neza witonze, ariko wigire
ku byahise. Itegeko rya 46, ntugashake kwigira umuntu mwiza utagira ikosa. Ushaka kwigira umuntu mwiza urenza abandi byo ubwabyo ni bibi cyane. Gusa ibirenze ibyo byose ni ukumva ko nta kintu wakora cyangwa se wumve ko wagira intege nke. Igihe rero yumva gutya ni nagutekereza iyo warundi ukosheje. Kugirira abantu burakari mu gihe wakoshereje ni bibi cyane. Aho kugira ngo urebe bityo ugomba kugira ubumuntu kandi ukaba wa muntu wegerwa n'abandi. Imana n'abapfuye nibo bonyine batagira ikosa. Ubikwigeranya nabo rero. 47, wijya kure mu gihe wageze ku cyo wiyemeje. Nugera ku ntsinzi itonde ugenzura amarangamutima yawe. Umwanya umara wabonye intsinzi ni igihe gito kandi kigoye, kuko hari benshi ndetse baba bashaka kwigukuraho. Rero ntukemere amarangamutima yawe atuma wibagirwa icyo wiyemeje, kubera ko burya iyo utsinze ufite abanzi benshi. Kontrola amarangamutima yawe, ubanze urebe neza ibyo wagezeho, ubundi ubone gukomeza. Jya ushyiraho intego nuyigeraho uhagarare. Itegeko rya nyuma, gira impinduka muri wowe. Niwe ugomba gushyiraho igihe ugomba gukoreraho ikintu cyo kwataka umwanzi. Gusa ibi ngibi ntabwo bigomba guhora bikorwa mu buryo bumwe, yatuma umwanzi wabimenyera akaba yazagutsinda. Urwego rero rwo kwirinda wowe ubwawe ugomba kuhinduka kandi ukanahindura ibyo ukora.